Ni ukuri umuntu uhaze nkangera. Reka mage ni mu gihe. Amurujumba baruhishije umuntu akagwitamo nyine n'ibishyimbo. Yewe sha, ibyo bintu uri kwivugisha ni ibiki? Ubu ku isi yose hari umuntu uhaze nkanjye. Gusa ibyo bintu uri kubaza uri kumva bifite agaciro. Ubonye uriye rero urahaze. Hari umuntu none ushonje ku urangije isi. Uyitunze mu kirere ngo ntawe uhaze nkawe. Irimo irafata kuko ariko nyine. Kivana ubwo busutwa. Umutiba wanjye wawihoreye ra. Ni umutiba se uhunitsemo iki? Uhunitsemo ibyo uzarya neza. Nzajya neza ntabwo mukora sinkora. Ariko iki cyana nzakigire ntewe ko naherutse nkibyara cyuzuye nkaba mbona kiri kwigira nk'ikigori. Ntabwo uvuze ingingo nshaka kukubaza. Ntubaze nk'ibyo nshaka kukubaza. Ubundi umwana avuka gute? Umwana avuka gute? Umwana aca mu mukondo. Urumva ibintu ambajije? Umwana aca mu mukondo, ubwo mwacishije mu mukondo. Utaca mu mukondo se umbajije? Nyine wenda urugero sibyo kugira ngo mujye kumbyara byagenze gute? Ariko we uvuze ko urebye nabi nanagukubye. Nyine ese mama nawe umuntu ariko nawe ubuzima nawe ibyo ntabwo ari ibyo njye wajya kwigura ambaza umuntu ngo aravuka ngo babyara gute ibiki n'ibiki. Ibyo bintu uri kumbaza uri kumbaza mu bwonko habitekeye. Nyine kugira ngo mvuke. Kugira ngo mvuke. Yewe nurongera kumbaza ubusabusa ubonye bwose. Nakubwiye kuko waciye mu mukondo. Ibyo bindi byo kumbaza. Oya ibyo mu mukondo se ubu uyu mukondo wacamo umwana ubu naciye mu mukondo. Wawunyuzemo nyine. Wanyuze mu wanjye waribyaye turebe nta soni ngo urebe ariko ubundi ubwo uzaza mu gese ryawe yewe uzajya wita unyitondera ndi nyoko ntabwo ari uwo kubazwa ibintu cyangwa mwaragize nuko murambyara hagira se bagira ibiki numva iki kizangara agera konya numva ariko bari kuvuga abantu z'abari ku isi n'abande bose baragira ngo umwana akavuka kandi umwana tuzakuregera si ubwo busutwa ugira ukosore kuko ukeneye gukosorwa na so ubwo ni ubusutwa ndimo nakubaza ibibazo nyine ndimo namusubiza bagira siki bahinga baragira inka ubwo si ubwo wowe na papa mubera aho ngaho tubereye aho ngaho ushinzwe kumenya mwese nyine mwabyaye gute kuko uri umwana ubundi bwira kubimenya ngo bikumarire iki aha ntacyo reka tubyihorere aho mbwira ubundi papa wowe na papa na mama mwashakanye ngo bigende gute twashakanye kugira ngo tukubyare ntitwakubyaye se uri kubona utariho mbyaye nyine mwarambyaye nyine mwambyaye gute ntabwo se twikubwira ko twakubyaye wavuye mu mukondo ubundi se ubwo wowe n'ubyumva biri kuvamo n'ibindi bibazo ntabyo nshaka kumva kwigura baza ubusa wibarishwa gutyo njye nabonye umeze nk'umuntu utuzuye yewe ndakwihanije kujya umbaza ubwo bubazo bw'ubusutwa wacyana ariko mama nawe bapanitse ibintu gakabye nimba umuntu ari kukubaza ngo ibintu bimeze gutya nabwo cyambwira ngo nyine byestaye njye ndakubwiye ngo guhera uyu munsi nongera kujya urambaza ubwo buntu bw'ubucogocogo nzashaka inkoni n'ubwuga nuko mukubite vanaho ubwo buri mari ibyo ntabwo biba biri birarya ko wariye se ukaba wahaze ntibirarya kandi birarya ibiki birarya ahubwo mugani umuntu bijya nimugoroba bifata ryase erega ubu ngubu tujya nk'abazungu ibijumba bireze ubu ngubu n'ibishyimbo barafata se hari ugufasha ngo barafata ariko uyu mwana yazacanganyutse ubwonko bwe bukaba buzima akajya avuga ako kamwihorere nkusige nangambe icyana kiyuje. Niko. Nikoza kuri kumwana. Ubu mugiye kwigurisha. Igihugu cyande. Igihugu cyande sha. Byose birakureba. Ibi bintu ntabwo bikibaho. Leta ntabwo ibyemera. Turi mu rugo ujye kwambara. Ariko uri umusazi. Wowe inkande udusubiza mu rugo. Ahubwo se akora iki we? Ndabakubita. Bikinisha none bikinisha. Yavuze ngo mujye kwambara we. Naho tugiye. Nantuvuge kandi. Urinde se, urinde. Navuze ko igiteka cyose ntabwo bishinzwe twigendera aho. Ntabwo muco. Ntiducaho. Mutuye mu rugo mujye kwambara. Naho ndabakubita kandi mwebwe. Inkande nyine. Murakubita. Murimo kubona natwe kugira ngo birashimishije, eh? Birashimishije. Ujye kwambara. Naho tugiye. Ubu ngubu urambaye. Yego. Ibyo birakureba nyine. Umugiye gusenga kandi wambaye gutya. Byose birakureba. Ndabakubita mwebwe. Usubire mu rugo mujye kwambara imyenda miremire we. Naho imico y'abanyamahanga mwize. Haro se hari umwana wawe urimo. Uri kugira inama. Njyewe ndi umuntu w'igihugu ntabwo nabona ibintu n'ibi ngibi ngo mbireke. Igihugu cyose sibyo birakureba. Cyane murakubitwa. Ndagukubita wowe wabyaye. Muno se wabyaye ndetse. Umwabaye inshinzi namwe. Yego. Ubu mugiye gusenga namwe. Mwambaye gutya. Igihugu cyane. Mu gihugu cyane. Cya Kagame. Mugera mukararukisha abasore b'abandi rero ubu mwagiye gusenga. No muba twararura se kutarimo ikihe kibazo. Ko majye kwambara. Usubire. Ujye kwambara. Ubu mwacizeho rero. Ngo hano hari umwana wawe uriye wagira mwarimu wo wabyaye. Muri se mwabyaye. Rero umusore w'igihugu ntabwo nabona ibintu n'ibi ngibi ngo mbireke. Ujye kwambara. W'igihugu waba w'igihugu ntabwo tuza. Ndabakubita kandi. Kubita abandi. Nyine urakubita. Wagiye kwambara? Naho tugiye. Naho mugiye. Naho tugiye. Naho mugiye. Naho tugiye. Naho mugiye. Naho tugiye. Ujye kwambara. Naho. Ari ibi nabikubita. Byande. Wagiye kwambara? Naho tugiye. Umvuganye umutwe. Ubundi se ushinzwe iki wowe? Tunaye wagira barabiguhemba. Ntabwo mugenda. Ntabwo mugenda. Ubu nkawe uri mwana naho tujye. Ugende. Naho turi kwa tujya. Mugiye kunkubita. Mugiye kunkubita. Turakomeza iyo. Ugende vuba. Oya reka tugende. Ubwo se uri kutubaza aho tugiye urabishima. Mugiye gusambana. Inde. Naba neza abantu bugiye naba mwe. Yenda sambana na mushiki wanjye wagituma. Ururundo se busazira. Undi urucyahe wo. Ibukono cyambaye. Ipantaro byaracitse. Undi tabu nkurigurira. Dada pera kare mushiki wanjye. Umukobwa muravuga. Dada ubu se ukora aho wateretse umukobwa wacu wambaye ibi bishati. Dada dada hegereye. Bye bye tugende. Twigendere tureka. Ariko wa mugabo we witonde akubwira iki ushaka iki ubundi? Ibishati byagucikiyeho ntabwo ukora. Turavukana. Hari ikindi ushaka kumenya? N'ikigo kimeze gute? Cyagwara. Ariko nawe wambaye neza ni. Reba yahambaye neza cyane. Cyana cyana sha. Basha. Kuko mudahagarara. God have mercy upon us. None. Nagutaka. Ngaho se vuga ibyo uvuga nyumve niba bishinga. Rebera we reba do. Ngaho se vuga. Nyine nagushakaga. Urashaka se kunkoze? Tujyane mu rugo. Uwanyu se ko wakora iki njyewe nahera. Uje ubu aruzuye. Ntabwo ari muzima ndebera ishati. Yuzuye njyewe urabona amazi. Ubona hari agakoni kamwe kabuze. None urabona ko atabura we. Umva tubwira ibyo tubwira ari utaratubwira nyine vuga utankoze uri kubona ukwiye kunkora. Vuga ibyo uvuga cyangwa ubireke. Nyine ushaka tujyane mu rugo. Iwanyu se ko wakoranye? Apumva kumva tugende. Uravuga nuvuga twigende. Nyine kuvuga ngo tujye mu rugo nimo ntabwo uri kubyumva. Iwanyu se naho iwanyu naho iwanyu. Kushaka undi mugenzi. Turagiye nyine. Ubundi muravuga byinginga. Muzabana sha. Urabaza icyo wowe? None se nyine ndimo ndakubara. Vuga vuga vuba se. Bamunsi. Bambwiye. Vuga. Ufashe iki? Ufashe iki? Ibyo nshaka kubaza. Ibyo ndimo navuga. Nyine ngo banywa nawe bajya kukubyara. Hey, Jesus. Bite byawe. Nyine ngo nawe ngo baragiraga ngo nyine ngo barakubyara kugira ngo nyine ngo bakubyare ngo nabo baragize nyine ngo bagira ibiki. Nyine ngo baragize barakubyara. Nabo ni ko bakwitana. Bakwita cyane. Yewe. Yego, uri kumbaza na wese bitwa. Ayi cyana. Aho ushaka. Uruzura cyangwa nyine ngiye banyita naho ndi naho uri koko. Koko naho uri komeza. Urubona ubuze kugira kandi muri ndagiri kukubaza. Ubwo n'ubusukuta ni abagabo bavuga iby'ubusukuta. Nyine ngo wanyu baragize nawe. Bava hehe? Ngo baragize bararya. Nawe ngo baragize bararya. Wumva uko ugenda bakinanga ko kimeze. Nyine wanyu sibyo bari imyumbati. Hanyuma bajya gutora. Uri igicucu. Uri igicucu. Wewe ukutanabizi mwa. Cyane wewe mbonye uri idage uri. Zuguri ikigobye. Nkubwiye kuno wabikora wa kintu. Numva ngo nyine ngo baragenda ngo barasambara nyine ngo umuntu akavuga niko kwizera yambwira. Ni kwizera nyine. Nakomeza koye. Shaka uri ikintu arakiruzi n'ikizima. Nyine ndi kukubwira ngo urumva. Ariko wanyu bararoga. Oya ntabwo baroga. Nyine mu rugo ngo baragira urumva. Nawe ngo wanyu ngo baragize nawe ngo barakubyara. Aho imyaka ngaho ubundi imyaka ngaho. Umeze nk'akana ka 12 10. Aya da. Ndakuze nubwo nyine ndakuze. Ndakuze nk'urwana sha. Uko babyara. Nyine ibyo nakoze nanyu wanyu baragize barakubyara. Ho nyine na mama wawe. Ubundi njyewe sibyo evo ndiho. Ntabwo nazuye kuhamagarira. Njyewe namvugana n'abana bafite ubwanwa. Genda komeza baki. Yemere nzaba nkubona. Ha? Ukwise ko babimbwiye neza ko nabimenyera. Papa uyu munsi shabure njye nawe. Yana babama bakanja mu cyumba cyanjye nyine nagira atangaga. Arawe. Abana kugumbera. Nabimenye byo mubagamo nawe bonye. None babimbwiye babisobanuriye mwana va mu mukondo icyo mwabimenye. Reka da none byagenze bite? Abaye iki ubundi? Abaye iki? Byo kugira kwanyu mukagira bakagira ute? Bakagira ute? Ha? Niko maza. Ubu ngubu nabavumbuye. Icyana cyawe ko mbanza ubwenge bwayobye. Ibi bikiri kuvuga ngo ni ibiki? He? Bwayobye. Ngo ni yavuye he? Ngo ni musobanurire ahantu ngo yavuye. Umwana aca he? Mwebwe nabavumbuye. Umwana amashe kubisa ariko marero wamuka. Utamufashije wamugize ikigoryi pe. Njye ntabwo namugize ikigoryi. Wambaye ikigoryi, wambaye ikigoryi nabaye ikigoryi. Mwamimbi ikigoryi. Ha? Nuko abavumbuye ngo mwamimbi ikigoryi. Kubera ko mbavumbuye. Abavumbuye ibintu mujya mugira umwana aravumbuye. Mujya mu cyumba cyanjye. Utararana ko mujya mu cyumba cyanjye. Genda ubwo byagiye. Niko ko n'abavumbuye ibintu. Mukirirwa musambana. Abavumbuye mwambyaye ute? Ubwo urumva icyo ngicyo ari ikibazo cyo kubaza ko sha. Nabavumbuye. Kwese ninabyigishe ngo tureke isubire ibyo bintu. Imana ntibihanira. Ndabarega ibyo muba ubwo nibyo mujyemo cyane ndabacunga ndabaneka umva. Ibyo mubagabo nabavumbuye ndajya mbaneka.